Amayira abiri, amayira abiri, amayira abiri. Ni sawa sisi. Amakuru ni meza. Kubona uyu muntu umeze neza. Umutwe ndumva uri Ni iki se kandi ko nawe wasanga ari wa boyfriend wawe wari bagutuye? Oya, hana boyfriend. Boyfriend se ni ibiki? Umva ntakugira ibintu bya boyfriend n'ibindi. Umva, tumaze mubwire. Cyari muto ntabwo urashaka ariko tumubwize. Ikize kandi. Nushaka uzabona. Nzabona. Twamubwize ukuri. Ngira amaboko hariya. Nta kindi wabwira utambwiye nyakubahwa. Uriya mukecuru muzizi iki? Ndamwanga. Mbese umwangira iki? Ntabwo wabyumva. Njyewe nyamara uriya mukecuru mba mbona nta kibazo. Waba utarashaka wumva nyine nta kibazo. Mbese nimba ntarashaka umwangira iki se? Uwo mukanya ajya kubona ukuntu ari ahangaha aje kumuhungu. Nabuja harya kuri nyigisha guteka inyama nta kantu ntafashe neza. Harya buriya ari igitunguru na tungurusumu nicyo kibanza. Ese ubundi wambaye ute? Genda useke ko nabikwigishije nyine. Genda kandi narabyibagiwe. Witira nyine genda. Ako wagiye mu byuma nakubwiye. Ndamubwirira. Bigiramo rimwe. Uriya mukecuru ibyo nakubwiraga. Wajya kubona ukuntu ageze hariya. Noneho akamubwira abafite ikintu cyitwa umwate mana ye. Ariko nese beka abakecuru bo mu cyaro baba bafite imyaka. Nese akamubwira kuba nashatse iwabo niyo mpamvu arirwa aza buri munsi inama. Yega baje gusura umukazana we. Umukazana uza aho bafite. Ese sinzi impamvu bahora zangaha. None hari igihugu bakora kugendana mu cyabucu. Kinyara ku buriri, kikanyara ku buriri, matumije. Mana kadogo watobarira. Harya turarisha. Tubabarire. Turarisha. Tubabarire genda. Uranyuze ububazi. Hari ikintu cy'ikigoryi. Nese wowe inyama baziranye. Ntukaze najya nkishotagura. Nzakirukana iki ngiki nzakirukana kidafite n'imerekeza. Nijoro mu ncuku utaha iwanyu. Nuko araje akankora amashuka ngiye numiza ibintu Dubai. Subiza numiza ibintu Dubai. Akurambwira iki nawe? Reka nkubwire. Ugomba kubaha nyuma. None se yanuza ya pantaro boss yampaye nabuze ahantu wayirambitse. Iki ipantaro boss yaguhaye? Yari yambwiye niba nkeneye kuyikoresha nzayikoresha. Ese uyu mukozi afite ikibazo cyo mu mutwe bazajya kumuvuza ubundi bazajya nyine. Umutwe wumva umusatsi wanjye. Ugomba kubaha. Urumva? Uzaza umwubahe cyangwa ari gushaka. Cya gihugu cyaba kimimbarega zimeze nk'iza joker. Kandi bizakubana isosi wowe. Mbona wigize wa danger. Ujye umenya ko yari umubyeyi w'umugabo. Nawe. Ntanagenda. Ako sina. Mbese ubundi kamanze ngo inama ngira urashingira ku cyo ngira inama. Utanashaka ubundi wowe nta kindi kintu nta kandi kamaro ufite boyfriend nk'1400 bambwiye ibyo yo gushaka namba nanjye. Njye niyo nashaka umugabo urumva sinakanga nyina n'umuryango we wese nawukunda ariko ibintu bigira umaze kudamarara uri mu nzu y'umugabo uri ikiwani umukire urarya ukambara neza uzabibona Kadogo Karamabuja wahishije. None se ni ukuri kw'Imana. Aze ko murimo kurira ubundi wabaye. Uri muzima ubundi umutwe wawe. Sereye mabuja. Ariko nyine ni ukuri pe. Wahishije cyangwa ntabwo wahishije? Ngo nibigera ku meza gira vuba. Ni ukuri kw'Imana. Nanze gukora ibintu utambwiye tungurusumu n'igitunguru nabuze uko mbishyiramo nabyihoreye. Sasa abantu byose bigiramo yego. None reka mbitunganye. Nzagira ishyano ry'umukozi uranganisha amafaranga yanjye. Ngiye n'ishyano ry'urugo nashatsemo. Ariko njyewe ndi inzanga ntabwo ndi ishyano. Ndi inzanga koko. Ngaho genda. Ubwo reka bite bitunganye mabuja. We ntugire ikibazo n'aka kanya ugahita ubibona. Sister. Yangenda ntitorohewe. Yese bamubwira urangwa utazi n'ibyo ariko wenda uzabibona nushaka. Reka nkubwire. Ntabyo. Ibyo wigira uzashwana n'umugabo wawe. Ntushaka shwana. Ugasanga se narabyaye mfite abana batatu. Urambwira ngo uriya mugabo afite amafaranga yanjye, wumva mfite amafaranga yanjye, mfite n'akazi keza. Mbese umugabo mugabo ni ibiki? Excuse me, umaze guhaga. Ndamaze. Uhaze ntiwariye, ngo nariye narahaze. Ariko reka nkubwire. Uzabibona nawe. Wa mugabo yaba mu gutuka bebe. Halo? Bagiye kuza? Sawa. Nakubwira. Rya rikecuru riraje. Niko kuko araje. Haraje nyine mwakira, saje gusura umuhungu wese. Naha ni hariya ntabwo nibuka neza. Ndabona ari hano. Tubanze hano. Tubaze twumve. Maheruka kera. Hamagara wumve. Muraho ye. Hano bagira uko. Mbese gutya wakumva mama. Nuko mwana. Cyangwa wakwise ino. Abo bantu bakomanga urugi nk'abashaka kuruca. Oya mwana wawe. Bene urugo barahari. Niba mushaka? Zakanze ndaje mbabwire. Nonetse tukinjira. Ndaje mbabwire. Umugongo w'abantu hanze. Izuba. Aro. Ko wadukora ku izuba. Aro ye. Uraho mwana wa. Ayiwe. Naje nabuze unkingurira ndaho izuba rimeze nabi. Mbese bimeze nabi mu rugo sinzi ko hari umuntu uriyo. Karame. Nawe reka ngende murebe. Sawa. Reka ngende mukurebe. Bire mama, uraho bro. Uraho mwana. Uraho. Mumeze mutese? Uruwino. Ndi umuturanyi wabo. Aba hano se bimeze bite? Ntabwo bakingura ngo bababujije kugukingura. Reka babahamagarire. Halo. Mwiriwe. Ko hari abantu mwahejeje hanze? Ntabwo hafunze. Sawa murakoze. Mbafashe mwinjire. Mwihangane. Ni karibu nimwinjire. Komeza wita kuri Patrick. Ibyo abantu b'iyi minsi twagize ibibazo uragira ngo ubundi simba mwakoze siporo. Na mama biba byumvikana. Iwacu Siporo yo kwikorera ibijumba. Yego. Mukecuru, uraho neza? Uraho mwana wawe. Amakuru? Ayiwe. Urakuze. Uri gukoma imama. Nturabona umugabo? Oya sindamubona. Mbaze uteze. Uyu ni wa mwana bite? Mukuru wawe arahari. Mukuru. Muraho neza. Arahari karibu. Zamu. Zamu. Umugongo nturiho. Niyo myaka tugezemo. N'imyaka Akiri uriya mwana gute? Namusize gabanya amagambo. Akira uno iki mwana wawe. Akira uno mwana. Bambwiye ngo ugume hanze. Nire sabe yego. Hako se babaye batabantu muri Kigali. Arakubwira ngo urekere umukecuru ungana gutya hanze. None ubwo nyine ariko yavuze. Akazuba kameze nabi. Twebwe riratwishe. Mwana wa ntabwo ari aho bashyira ibi bintu. Ntabwo abimenyereye. Abwirwa n'iki se waciweyo? Ntabwo abimenyereye rwose ndabona yarakuze. Ni ikigabo. Umwana wanjye ni ikigabo. Mperuka sisita bwanganyara ku buriri uracyagera ku buriri. Aya. Karibu. Mama wanjye nawe neza. Ndamutse ndicaye maze gusaza. Imbavu ziri hose. Se mbese ngo bari babahejeje hanze. Twabonye ishyano. Twabonye ishyano. Uwo muntu ninde wabikoze? Mujyi wanyu baho neza petit frère. Mukuru wanjye. Makuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Kigali mubayeho nabi. Ibyo muri Kigali. Ibiriya bintu byanyu mushyiraho umuntu agaherayo. Ko madamu ntamubona ari hehe? Numvise umukozi wanyu avuga ngo yamuhejeje hanze abishaka. Madamu ari hehe? Okay. Reka nze murebe. Iyi mico yateye u Rwanda. Umuntu ungana gutya bagumisha ku gipangu. Ajya asangaga mu Kigali ni amahanga. Ni amahanga se mama. Oya ntabwo ari abantu bose, ntabwo ari abantu bose, ntabwo ari abantu bose, ntabwo ariko abantu bose bafata ba nyirabo. Umwana wanjye yarahindutse. Umwana wanjye yarahindutse, yarahindutse. Ibi ni bya bindi by'abakazana na ba nyirabukwe njya numva. Ariko ntabwo ari bose, ntabwo ba nyirabukwe b'abantu n'abakazana bajya baba. Ntuzabe nka mukuru wawe. Ntuzabe nka mukuru wawe mwana wawe. Kumusengera. Ndabibona nkabyishisha. No gusengera. Agahungu kanjye karankundaga. Karankundaga, karankundaga. Buriya ni ko mfura yanjye. Wambwira impamvu mama wanjye ngo umuheze hanze? Uraho mwana wa ntundamutsa. Haguruka undamutse neza mwana wa. Ariko ibi ni iki byabaye mu Rwanda rwacu? Icyo nkuzaniye ni gute ushobora kuba waheza mama hanze ni ukubera buriya we na mama wanjye ninde uba ugomba kubaha mbere yanjye? Nashatse wowe ariko ntabwo bivuze yuko mama ugomba kumusiga hanze. Ujya kunzana se ntabwo wamusize iwanyu. Ugomba kumuha agaciro. Ibi ni iki byabaye u Rwanda bana? Nicyo umbyukirije kuza kumbwira ngo bwira impamvu udashobora kuguha agaciro mama wanjye. Nose nakamwambura. None kubera icyo ugomba kuba wamuheza. We zamu. Umugongo. Ibi ni iki woroshya ibintu ubigenze gakeya ntacabaye baje mu rugo turabakira sinzi impamvu yo kutuyigurira. Mukingurire mama wawe. Ninde wakuba wabikubwiye? Wababwiye. Sobanurira umuntu wakubwiye ngo ntukingurire mama wanjye. Ibi ni iki Rwanda? Ntabwo uri kubyumva. Ntabwo uri kubyumva. Ariko Dia, kubera iki mama wanjye mutamuha agaciro? Kubera iki uba utamubwiye ngo mujye kumukingurira? Babicaye mama, turamubwire neza. Urugo ni urwanjye nawe. N'abana bawe. Mureke mbagire inama nk'umuturanyi. Ubundi reka ngo umuturanyi. Mureke mbagire inama. Wamujyanye ubundi wanyu. Ibigaragara nta mutwaro afite n'urugo. Ubundi wowe. Umva nkubwire. Nanyiciye umwana, nanyiciye umwana. Amabwiriza yanjye muhaye. Umva nkubwire. N'ibijumba ugende ubijye. Mureke mbagire inama nk'umuturanyi. Urimo uramuhora iki? Uramuhora iki kadogo? Mureke mbagire inama hejuru uramuhora iki kadogo? Wanjye nawe. N'abana bacu. Umuturanyi mama we namutwara. Mureke ariko mbagire. Mujyane jyana. Namutwara ariko reka mbagire inama. Tugaye mubyimenyera ndagenda. Mama wawe wagaruka Oya garuka. Mbagire inama. Garuka mama bebe, garuka. Ntabwo ibintu ukora ari byo. Garuka. Mugarure mbagire inama. Garuka batugire inama. Nagaruka mbagire inama. Mama wihangane ntabwo ariko zimeze zose. Bisa. Mukecuru nabashyizemo nyine twaje. Mwana wa urarira ku kiyiko nta sahani. Nabashyizeho neza imeze neza. Mureka mbagire inama. Mugaruka mwirakare. Ikintu wabuze muri uru rugo ni igiki gituma ushobora gusuzugura mama wanjye? Ikintu wabuze muri uru rugo ni igiki? Rwanjye nawe. Ni igiki wabuze? Ikintu mugaruriye ugomba kuza ukicara hamwe. Ihangane wicare. Mama Linda nawe reka maze mubwire. Sinjye kuza akavuyo mu rugo ufite umugabo n'urugo rwawe ndabizi ndabimenya ariko mureke mbaze mbabwire nimwegerane mbabwire. Genda wicare hariya. N'ubundi nawe ushobora kuba ubifitemo uruhare. Ntabwo muba mwana niwe wanyakiriye waje kutwakira. Icara hariya ndabizi. Mureke mbabwire mwa bantu nuko ibintu bigenda bicika uyu nguyu aba ari mama wawe. Ariko ubundi bagutereye uyobora akaye kagari ko mureke njye mbagira inama mwa bana mwe njyewe urushako ndumazemo iminsi. Ubu se nduje umwaka. Reka nkubwire reka tugire inama ariko wagiye utuza mugore mwiza. Ikintu wabuze ni igiki? Tuza. Uyu nguyu usibye ibintu byagiye bicika aba ari mama wawe. Uyu nguyu niwe wakabaye witaho mama ari umubyeyi. Reka manze mubwire ushaka kumenya imva n'imvano y'ikintu urabanza ukitonda. Oya dupfa iki? Oya urabizi ko nkuzi imyaka yanjye atari yo gushwana n'abana. None se no kuba mama wanjye yagukoraho nabyo ni ikibazo? Mureke mbabwire mubizi ariko ubundi ko mbona ivugisha abana ni ibintu birantunguye. Uyu mupfana mureke mbabwire mama si uyu nguyu aba ari mama wawe niyo mpamvu. Kandi wa mugore we n'akataraza twabipfa. Uyu ni mama wanjye witonde. Uri kubyumva? Mureke mbabwire sibyo. Buriya usibye iki gihe ibintu ko byacitse uyu nguyu aba ari mama wawe uyu nguyu ni musaza wawe. Naje mbasanga ku gipangu aryamye hanze bavuye mu cyaro izuba ryabishe. None se nigize muhamagara uyu ngabo yaje afite abana benshi agaranga kwa mama beba wawe. Njyana mu cyumba njyana mu cyumba cyahehe mama bebe ariko uzi ko ushobora gusohoka. Turasohoka. Mama wanjye yereka icyumba aryamye. Diane reka mama wanjye aho agomba kuruhukira. Oya ngo ni urwanjye usanye kwisenyera urugo mwana we. Ubu uyu nguyu uko bisaza si mama wawe. Ubu uyu nguyu si yakabaye ari musaza ariko abana biga. Mama bebe niba basohotse nawe uhita usohoka. Turasohoka. Ugomba guhita usohoka. Ntabwo wansohorera mama ngo bicire aho ngaho. Ugomba guhita usohoka nawe. Awe sohoka. Urasohokana nabo. Genda nawe urasohokana nabo. Amayira abiri, amayira abiri, amayira abiri.